Mu kwezi kwa munani mu Rwanda twizihiza umuganura, ushobora kuba wibajije uti umuganura ni iki? Ese watangiye kwizihizwa ryari? Umuganura watangiye kwizihizwa mu Rwanda ku ngoma ya Gihanga ngo mijana mu kinyejana cya 11 uza kongerwa imbaraga na Ruganzu wa kabiri Ndori mu 1510 kugeza mu 1545 ubwo yabuhoraga u Rwanda nyuma y'imyaka irenga 11 ruri mu maboko y'abanyamahanga ubwo n'abanyabungo bari barakuyeho imihango yose ikomeye mu Rwanda. Ijambo umuganura rikomoka ku nshinga kuganura, bisobanura kunywa ukarya ku musaruro bwa mbere. Uwo musaruro umuntu yashoboraga kuwusangiza abandi, baba bavandimwe, inshuti n'abaturanyi. Icyo gikorwa cyo gusangiza abandi, inshuti, abavandimwe n'abaturanyi kikitwa kuganuza. Kuganuza ntibyabaga mu muryango gusa, ahubwo byari umugenzo ukomeye wabaga mu mihango y'umuganura uherereye ibwami. Hariho imigenzo y'umuganura igera kuri 5. Imihango yatangizwaga no kwaka amasuka ibwami, hagakurikiraho guturutsa imbuto kujyana umurorano. Kujyana umurorano ni ukuvuga kujyana uburo cyangwa amasaka ibwami, kujya kuzana igitenga. Igitenga ni igiseke kinini cyane bajyanaga ibwami, kwakira amasaka n'uburo. Hanyuma nyuma yo kwakira amasaka n'uburo, imihango yose igasozwa no kuvuga umutsima no kuganura ibwami, bigakomereza mu batware no mu miryango. Umuhango wo kwaka amasuka hari ukuntu wakorwaga. Umwami abisabwe n'umwiru w'umuganura yahaga umugisha amasuka azahingishwa mu mirima yabugenewe. Ayo masuka yamaberuka atarakora hasi akayoherereza abahinzi bo kwa myaka bihuro mu Bumbogo. Aho byabaga ari mu kwezi kwa munani ariko kwa Kanama. Ayo masuka yasanganizwaga ingoma n'impundu mu Bumbogo. Hakurikiragaho umuhango wo guturutsa imbuto. Numwe mu muhango w'umuganura wo kubiba bwa mbere zimwe mu mbuto nkuru z'u Rwanda. Imbuto nkuru z'u Rwanda: uburo, amasaka, inzuzi n'isogi, bakabibiba muri Nzeri mu nkuka. Iyo ibyo byarangiraga, hakurikiragaho umuhango wo kujyana umurorano ibwami. Ni umuhango wo kujya kumurikira umwami imbuto zeze, wakorwaga muri Mutarama. Amasaka n'uburo byeze, ibwami basyaga amasaka n'uburo byazanwe n'abanyamihango b'umuganura, bakavuga umutsima bakawuhakurira mu twibo tubiri. Umwami n'umwamikazi bakarora buri wese akagira 4 asomeza amata y'inyubahiro. Bisubiremo: buri wese akarora 4, akarora inshuro enye asomeza amata y'inyubahiro. Inyubahiro ni umutwe w'inka. Hakurikiragaho umuhango wo kwakira amasaka n'uburo. Ni umuhango wo kwakira amasaka byabaga ari ukwakira imyaka yabaga yeze. Watangiriraga ihuro kwa myaka igakomereza mu bice bitandukanye by'igihugu. Urwo rugendo rwose rwerekezaga mu murwa werejwe w'umuganura.
rwaherekezwaga n'imihango itandukanye yayo uburwaga n'abiru b'umuganura. Ibyo byose byayoboraga n'abiru b'umuganura. Umuhango wo kuvuga umutsima no kuganura. Iyo imyaka yageraga ibwami, habagaho umuhango wo kweza inkono no kuvuga umutsima. Byakorwaga n'umwami, umwamikazi n'abiru b'umuganura. Umutsima wahakurirwaga mu kibo, umwami, umuryango we n'abanyamihango b'ibwami bakaganura. Iyo mihango yakomerezaga mu batware no mu miryango. Umuganura ko waje gucika, wacitse ryari? Umuganura waciwe n'abakoloni mu mwaka w'1925, ariko wongera gusubizwa agaciro na Leta y'Ubumwe bw'Abanyarwanda muri 2011. Kuva icyo gihe Leta y'u Rwanda yashyizeho umunsi w'ikiruhuko wa buri wa gatanu wa mbere w'ukwezi kwa munani muri Kanama, mu rwego rwo guha agaciro uwo munsi. Mu mwaka wa 2021, umuganura uzizihirizwa mu muryango w'ababana mu rugo rumwe, mu rwego rwo gukomeza kubahiriza ingamba zo guhangana n'iki cyorezo cya coronavirus. Ibindi biteganyijwe n'ibiganiro bizakorwa hifashishijwe ikoranabuhanga. Ariko sinasoza nababwiye indangagaciro dusanga mu muganura. Mu kwizihiza umuganura dusangamo indangagaciro zo gukunda igihugu, ubupfura, gukunda umurimo n'ubumwe, n'izindi ndangagaciro zifasha kurema umunyarwanda nyawe. Abakurambere babyitaga umunyarwanda w'umutima. Umuganura utuma abanyarwanda barangwa no gutabarana, gufatanya, gusabana, kwizerana no kujya inama, kubana no kugira ubushuti, ariko cyane cyane kugira ubuntu. Murakoze kuba mwumvise uko umuganura kera wakorwaga. Twabikuye mu bitabo by'amateka y'u Rwanda ndetse no kuri twita y'inteko y'umuco. Abakuru n'abatoza, mutoze ishyaka ry'u Rwanda, tuganure kandi tuganuzanye. Ndabashimiye. Nitwa Kazadi Korazere dededede.